Baturage mwese mutuye mudugudu wacu. Ndabamenyesha ko kwanyesha na gaju twagize ubukwe. Oya. Oya. Nivuguruse twagize anniversaire. Mwana wacu Bonette yagize anniversaire. Muze mwese. Hagira ukererwa cyangwa ngasiba. Ni saa 8. Todori Simon Gashkinji Siperasia Turashize none Asigaye nde hari nibutse Ndamuje nabimenye Asigaye niyo nzima Niyo nzima Nta numwe usubiye aho mwarimo mukinira Tujye kuvumba Ibi biryo birabamaze icyumweru nago nogira guha Yes we Bite wowe kuri kunyinjira mu kabari winjira kuri toilette zo mu isoko bimeze bine. Ndashaka inzoga ariko n'amafaranga. Umva nimba nawe ufite gendo yashaka ngo ubone kugaruka hano. Cyakoze mu rugo afite umugore n'abana babiri. Ndaba kugwatiza ariko umucupa ry'inzoga. Vano ubugo ryaho ngaho. Nawe mfite mu rugo barananiye nabuze icyo nabamaza none nawe ngo urameze umugore n'abana gahambi. Isaka! Gapi mafranga ni demiri zonyine demiri frog gwande au kongorera bese funka demiri frog gwande wa buri tayar kongereza ariye abavumbye barenga ariko kuvumba kuri atasyo urareba nabisasura kunje ariko uranwa sibyo ni chaka na rifi ndagutwaza kwa kwandi buvumbe rwose I want to hear this. No. Oh.
tugende ku murongo batatwima abane twaje ko twaje nako wowe kwiwihuta urabona hatari mbwe n'umutsirika icara hano muri ho icara hano icara hano mazo mvusho umwicara ngo mutugireze abandi batuje ko nabwiriza birakurikizwa kuje nk'umuntu ugiye gusengana ni kwa padi cyangwa ni kwa pasteur reka sha simwe mwatangaje ngo hano hari ikirori naje kuvumba nanjye continue chai acha kirere wewe cha mwandi bavumye tegeze igihe tubabwira ngo mwinjire What? Oziana! Zwanga, was ari numuntu wapfuye mu kaba muri kubwana uko gutse. Funke! Waramagarika kujya wanje warahubatse. Ntabwo uri papa, ari mategeko nabwiriza birakurikizwa. What? Sibyo nababwiraga, abavumbyi nimubyumva. Turabyumva rwose. Namwe nimubyumva, niho umwana yabujije se kwinjira mu nzu. Cyae! Mama! Vuhana vutse kibazo. Funke! Akaza nsa ko mana kasufu yakavuye he? Madam umvuye he? Uyu munsi ntago umwana wa chapter anniversaire vuye kugura urwagwa n'ibintu by'ibigage. Kurya anniversaire irabe ku rwego mpuza mahanga. Funke! International Universal. Turashize none. Ko ataye ubwenge se wa mugabo. Umwana wo mubakire nkaga. Ndebera nawe ariko ku mama nkanje. Hi, ushima Imana, usa neza, ufite amafaranga, wabanye aho bakoresha ibigage n'inzoga. Koko? Ibyo se ni keke ni champagne ako nanjye ndibeshye champagne suzi ibyo ari byo ibyo ubundi ni ibikibaje wazanye hano muri umunsi mukuru w'anniversaire y'umwana wacu umva madamu ikigage n'imisuru nibyo bigezweho mu kiki ibyo bari gukoresha muri anniversaire z'abantu bakazi kwamenya kwa ministry bose ndeba nkaba bavumbye bari hano uretse ko batubera super deep za Saint-Ouen hari kandi cyabakwira no mpamvu navuze ati rero bazanire ibigage mama murabizi ko igibari cyane kiri burangira uyu munsi Umusaza najya nibintu bigaje nibi bisharabye iba hirya muri twikomereza ikiraro ariko kuza dutesha umutwe Ugize nzo muze injira nibyo bigaje byawe uraza kubyinkwera wenyine Musafu ye Okay nyirabakangaza dutaye nimbe kurugi ukubiri kungaraguza gati nagura umusuru w'umwana wanje ukanga kawumwe reka njinjirana na kugosura indogwa ikarimo nawe urashaka kurya inka nkanyirayo kubanye none urusaza rwinjiye kuko ari urugabo rwanjye nawe urashaka kurwigana ubwo suri iki cyane funke warwose janaragwe ku muhanda ngo umutwaze umusururu ndi buvunde what okay ngahinjira ubwo murawusangira rwose murakoze funke cyose imune aho otete jade she what she's pregnant uko nayere karembabwe matije kunabwiza birakurikizwa uzurimbo kuba kunago byeme nimutitwaze ibyo uri gutekera ubwo urata What? Niko bimeze rwose pe. Hano kuhavumba ni kuri promotion. Iyo uje kuvumba uzana ibyo bagutekera. Waba utabifite. Ubwo gacha ugataha. Yewe we umva ibyo ngibyo byamenyekanye hakiri kare. Njewe nabyitwaje kabisa mureke ninje. Mo buware ntoriyo lo. Ujamila raje. Baba. Zukuri ikigori. Sura ry'umutwe nko kurya n'umuntu wese uzaza n'umunwa nyira baza. Funke. Kareka kinjira n'ubundi ndabona nta minsi tatu gasigaje maze ngo gapfe. Ndamuje nabimenye. Nanje nakazanye ndi kumwe na famiye katwinjize what ubwo muri bangahe turi barindwi wambwaho turi barindwi rwose wacu uri gukinga barindwi uwa munana akaburahagara nanje ndabihamya rwose dore ndi umugore w'uyu musaza mutobare mu kaduye ifunguro ry'uyu munsi twamara icyumweru imbogara twarazimanitse funke ndumuje rwose muri benshi pe ahita mukunjira wowe na madamu wawe abana batahe cyangwa se abana binjire mwebwe mutahe rwose nkurikije uko meze muzirikane abana bapfa nyuma yanjye ndeka ninjire n'umugore wanjye dore ubu ntana amasegonda 10 sigashe ndeka ninjire mvumbe nzabahingira mana yanjye umubyageze naho yihakana abana be ngahinjirana n'umugore wawe ubwo abana basigare umva madam
baduhaye uburenganzira yamagara atelewe hejuru buri umwasa amaye tuzabyara abantu what Jesus is Lord hey mama muratwanga reka dutoye tujye kwiba we do keep quiet Ha rwose muvyeyi maze imyaka 500 narya ahubwo mumba bare mwandeka mwinjira ngavumbe Okay injira uvumbe ibyo urya turabifata nk'ideni niwe ihibyo kuducika nuca mu kirere tuzagutuma inkuba What nuci kuzima tuzagutuma ifuku nuci ubutaka tuzahurira yo Koze muvyeyi Funke kimaze kugira ahantu gikaze nuko uvuga muri iki mugiye gukora mugiye gufata bonite mu buza ni gakeke ntabimenye wumvise yego ntabimenye nuko uvuga ngo tutatumwe nta amazi kiro igite kigira gute gisha amazi amazi umuzanire guhishwa ari naboneka ntubimubwira umbabaye tugende gase famuzana tumutse yose se Abishimye mwishimye turabizi ko byari ngo bakugira ngo mwishime. Ibyo byari itegeko rwose. Mwenjoye inze wasomye agacupa yagasomye, agafanta yagasomye, yewe nakaji yakinyese wimo. What? Bicyo giye rero kugira ngo duhereze ijambo mama w'umwana kugira amagira ikintu atubwira. Ewe nuwateguye ikirori, nyiri ikirori. Agira ikintu atubwira rwose. Musaza we nawe arahari kugira ngo agire icyo atubwira. Gatanu kuri gatanu. Rwose mubyemeye twahereza Mama umwana ijambo kugira ngo atubwire cyateguriye umwana we natwe muri rusange. Gasome gose kanyinyire ukumve. Gasogongere. Inore! Dore kwinjira
ijambo riduhe ijambo. Ijambo rigira ijambo rero murakoze kumpa ijambo. Nitwa Gaju nkuko benshi babimenyereye. Nkaba ndi mama w'umwana witwa Ishimwe Bonete na Gasikiri. Yego. Ndabashimiye rero kuba mwitabiriye iki kirori cy'uyu mwana kuri anniversaire ye isabukuru ye y'amavuko. Nkaba ngira ngo rero mu gihe tugikomeje kwishima mbahaye ikaze muri iki kirori gikomeye cyane cyo kwibuka isabukuru y'uyu mwana ariko ibintu biracyakomeje ibyiza biri imbere murakoze ijambo ryanjye ryari ryo ngiryo nibiba ngombwa n'umwana nawe arababwira uko abyumva murakoze cyane rwose heza n'umwana heza n'umwana kugira amagira icyo atubwira Murakoze nitwa Ishimwe Bonete nuje imyaka 14 ndashimira mama ndashimira Gasikiri ndashimira Nasa nuri kuri kamera ndetse namwe muri rusange murakoze cyane rwose Bonete Ishimwe akaba tugejeje ijambo ryiza cyane kadureze na musaza we Gasikiri mwenyewe hagira ikintu rwose havuga kuri uyu munsi murakoze muzanje ni Gasikiri n'ibisanzwe hogeho oje Nga nifuriza isabukuru nziza kuri mushiki wanjye n'abandi bose bimeye kwitanga bakaza mu kirori kiwe hamwe na mama yese ndabashimira murakoze cyane rwose mwabantu mwe mwamfashije kuko mu byukuri mukantiza amaboko nimba mutima nyinshi cyane tugariza abantu amashyi murakoze cyane rwose amashyi yanyu ndayashimye cyane umwanya ugezweho rero n'uyu nguyu umuntu wawe ufite impano iyo ariyo yose yabageneye Bonete rwose yayizana akayimushyikiriza rwose tugakomeza tukishima murakoze cyane nkanjye mama wa Bonete hari impano namugeneye reka nimushyikirize Bonete ni biswi ndabizi kuzikunda cyane ngiyi yifate iyi ngiyi ni bombo akinyungute nazikunda cyane ziraryohera ariko ibisigayemo rero ntabwo byo nabiguhuza bifata ikindi gihe akira n'iki kidodo ujye ugisukisha umusatsi nurangiza kwiga ariko nubwo uzagisukishamo ariko abaye byiza akira n'ibindi byose birimo bijyane murakoze muherezeho ikibumba kinyungute rwose n'abandi mwaza kuki mutazi ubundi umuhango urakomeje n'abandi tuze naje wavuze ngo n'abandi bazi nanjye naje uyu Gasikiri Bonete urano umugore wanjye bamejeje inyuma ngo nuko nazanye ikigage ndamuye impano y'ikigage akinywe cyangwa kiboreye ntacyo tunywa kijyane kwa nyoko